ufite n'umutima nama, ufite indangagaciro, ufite kinyabupfura, discipline. Na undi robo na mudasobwa zishobora gukora byinshi kurusha umuntu, ariko nta mutima zigira. Umuntu rero yongeraho uburezi bw'umutima kugira ngo abikoreshe neza. Iyo tumaze kubona rero aho tuvuye, dushimira Imana n'amakosa yabaye mu burezi tukayakosora, tumenya aho tugeze, noneho tugategura ejo hazaza. Ababyeyi barezi, buri mwana Imana imurema imufitiye umugambi n'ubutumwa yamuremeye, ikamuha impano zijyanye n'ubwo butumwa imuteganyiriza. Mu kanya tubonye impano zinyuranye ziri hano, zirimo ababyinnyi, abakaraza, abasizi, abahanzi n'izindi. Mu burezi abarimu murabibona impano zinyuranye, umwana aba yifitemo, akaba ari umunyamibare, ari umuhanga, akaba azi indimi, akaba azi siyanse, akaba azi gushushanya, akaba yagushushanya ukagira ngo yagufotoye, akaba ari umukinnyi w'imipira cyangwa uzi kwiruka bose akabasiga, kandi ari kagufi batakarusha, katabarusha amaguru maremare. Mu burezi izo mpano icyo dushinzwe ni ukugira ngo dufashe gusohoka, zigaragare. Education kiratini bivuga kuri educare, ex educo, gusohora impano umwana yifitemo Imana yamuhaye, kugira ngo azimenye, zijye ahagaragara, zitezwe imbere, zibe zamugirira akamaro, zigirira akamaro umuryango we n'umuryango mugari, igihugu, kiliziya, kugira ngo asohoze ubutumwa Imana yaramuremeye, agire uruhare mu mateka y'igihugu n'ay'isi, uruhare Imana yagennye y'umugenga w'amateka yacu, uruhare yamugeneye kuzagira mu mateka mu gihe cye no mu gihugu cye. Bana rero, impamvu turashishikariza kwiga mushyizeho umutima, kumva inama y'abarezi n'ababyeyi, mu kwiga ubumenyi, amahirwe mufite mu mashuri. Ubu turashimira ubuyobozi bwa leta ukuntu abana bose bahabwa amahirwe yo kuba bakwiga, amahirwe yo kubona ishuri. Hari igihe hambere abakuru barabizi kubona ishuri byabaga ari ibintu bigoye cyane, ariko rero kubona ishuri ntibihagije. Abarezi, ababyeyi, abanyeshuri, shaka nuko tunigisha neza. Nishimiye hano ubutumwa bagiye batugezaho, no mu kanya hari ibihembo bya Hobe. Abanyeshuri, Hobe murayizi? Hobe murayizi? Harimo abatarayimenye. Uyu munsi muyimenye, ni akanyabukuru ka kera kigisha abana, kabatoza bakiri bato gusoma, gatoza abana bakiri bato umuco wo gusoma no gukunda gusoma. Kimwe mu bintu usanga muri iki gihe biri mu gusubira inyuma ni umuco wo gusoma. Umuco wo gusoma, barezi, babyeyi, mutoza abana gusoma. Birababaza kugira ngo umuntu arangize amashuri nta gitabo na kimwe arasoma cyose ngo akirangize. Aho ngaho ntabwo ashobora kwiga neza adasoma. Bigishe neza
basoma. Hobe rero ni akanyamakuru k'abana kagenda kabatoza buhoro bakiri bato bakagira umuco wo gusoma no gukunda gusoma, ku buryo uhora ufite inyota yo gusoma ukunguka ubwenge. Murezi rero tugomba guhuza umwana n'Imana ngo akure nawe azirikana inshingano n'ubutumwa Imana yamuremeye. Ndera neza, kurera umwana neza ni ukumugeza ku Mana no kumutoza kumenya Imana, kumutoza gusenga, umuco wo gusenga, kuko ubuhanga bwa mbere ni ukumenya Imana no kuyubaha. Aha ni naho hari ibanga n'ipfundo ry'uburezi gatolika, kuko ubuhanga bwa mbere ni ukumenya Imana, kuyishimira, kuyizera no kuyiragiza. Ibindi byose bishobora kugushyiraho, bagiye tubibona, umuntu agatakaza umutungo, agatakaza umuryango, yewe n'ubuzima agasigara ari akamuga, ariko arahirwa umuntu ukomeye ku Mana, ukomeye ushinga imizi mu Mana. Nicyo cya giti padiri yatubwiraga, uburezi bwera imbuto kuko bushora imizi miremire mu Mana, ariyo soko y'ubumenyi n'ubuhanga bwose. Uku dusoma rero cyane cyane muri iki gihe cyacu, usanga abantu benshi basoma ubutumwa bugufi, SMS, WhatsApp, imbuga twa tuntu tunyarutse, ku buryo bituma gusoma ibitabo kudindira. Iri koranabuhanga kubikoresha neza, ndaza kubigarukaho mu butumwa nyir'ubutungane Papa Leo yatugejejeho mu burezi. Umurezi rero, isomo ry'iyobokamana rinahuza Imana n'umwana, kugira ngo akure azi neza icyo yigira, kandi n'ejo gukora neza no gukora ibihuje no gushaka kw'Imana. Indangagaciro cyane cyane z'ubuvandimwe, kumenya Imana, kuyikunda, bituma amenya ko n'abagenzi be ari abavandimwe, ari abana b'Imana bahujwe n'umubyeyi Imana. Ibyo rero nibyo bituma dutsinda ivangura, inzangano, dutsinda ingeso mbi zose, bigatuma twimikaza umuco w'amahoro. Uburezi ntacyo mu ishuri twageraho tudafatanyije n'ababyeyi. Ababyeyi rero kugira ngo mu burezi tujye dufatanya, barezi muhure kenshi kandi mujye inama, mufatanye n'ababyeyi kugira ngo dushobore kugira imbuto nziza. Nta mwana mubi, Imana yaremye umwana ari mwiza. Umwana yangizwa no gutereranwa cyangwa se no kwigishwa ingeso mbi n'ibimwangiza. Aho undi umwana Imana yamuremye ari mwiza, tumurere neza rero kugira ngo ejo azaba ari umuntu w'ingirakamaro.